Aha mpagaze ni iyi nzu yacu, turayigurisha. Iyi nzu murabona ko ari inzu nziza, ni inzu iri mu buso 400 na burengaho. Inzu rero iri ku isoko, iri ahantu heza, karitsiye murayibona. Ni ukuvuga ngo kuva kuri kaburimbo uhagera ni metero nka 300. Murabona ko ari inzu nziza muyirebye n'inyuma, ndetse turabatembereza n'imbere murebe ukuntu iyo nzu imeze. Murahabona aha ni muri salo. Salo murayibona uko ikoze, murayibona harimo plafond languette, murayibona. Iyi ni salo, iyi ni salle à manger, murahabona muri salle à manger murahabona. Reka twinjire no mu byumba by'iyi nzu. Murabona ko ari inzu nziza ifite n'inzugi zo mu byumba za Dubayi, murazibona. Reka dukomeze tuyibatembereze. Aha tugeze ku cyumba cya mbere, ngiki hano murakibona, iki cyumba murakibona ngiki. Turakomeza tuyibatemberezemo, twongere twinjire mu bindi byumba bigize iyi nzu. Ahangaha tugeze murabona ko ahangaha ni muri douche na toilette, murahabona. Murabona ikindi cyumba aho kiri, murakibona. Buri kindi cyumba nanone ngiki murakibona. Murabona ko ibyumba byayo byose ari ibyumba byiza kandi bikoze, birimo buri kimwe cyose, zaba inzugi nziza, zaba plafond zirimo kandi nziza. Reka twongere tujye mu kindi cyumba kindi, ngiki murakibona. Murakibona, murabona ko ari inzu ikoze yuzuye hose, nta kibazo ifite. Umuntu waza akayigura yahita rwose ayinjiramo agahita ayibamo. Iyi nzu rero irashakamo amafaranga make cyane, ni amafaranga make. Ni amafaranga make, miliyoni 22 twahita tubaha inzu rwose mukayijyanira. Umuntu wakenera iyi nzu yareba nimero ziri kuri screen akaduhamagara, noneho tugahita tumwihera iyi nzu. Karibu bakiriya bacu, muze tubahe inzu kandi nziza yuzuye, wahita winjiramo nta kindi kintu ukozeho. Muri rusange rero urabona ko ari inzu nziza yegeranye n'izindi kandi zitaruye. Mwabonye muri rusange ifite ibyumba bine, ikagira salo na salle à manger, ikagira na toilette na douche. Murabona ko ari inzu yujuje buri kimwe cyose. Karibu rwose muze tubahe inzu nziza kandi ikoze, wahita winjiramo nta kindi kintu ukozeho.